iyo tuganiye n'ubuyobozi mu rwego rw'akagari n'urw'imidugudu aho iyo nkunga ya SSF malaria yagiye ishyikirizwa abagenerwabikorwa, abayobozi baradushimira ayo matsinda, bafitanye imikoranire myiza kandi basanga biciye muri ayo matsinda hari uburyo abaturage bose bagiye bazamura imyumvire mu bijyanye no gukoresha inzitiramibu, mu bijyanye n'amasuku na cyane cyane kwitabira gahunda yo kwishakira mituweli, ku buryo dushima ko bishoboye ko tugera hose mu gihugu byaba ari byiza. Icyifuzo ni uko mu minsi iri imbere tubifashije n'uwo mushinga twizera ko dushobora kuba twageze ku baturage benshi bashoboka. Uyu munsi turashima ko aho twageze hari umusaruro turi kuhakura. Ikindi navuga ubwo uwo mushinga ukuntu uteye, umuterankunga namuvuze ni SSF malaria, ariko umufatanyabikorwa ukomeye cyane ni gahunda y'igihugu yo kurwanya malaria ariyo RBC division ya malaria. Nabo badufasha mu bintu by'imfashanyigisho, bakadufasha no ku mabwiriza atandukanye, ku buryo bituma mu bukangurambaga dukorana n'abo baturage tuba dufite imfashanyigisho na mesaje zijyana n'igihe, kubereka aho buryo malaria ihagaze n'uburyo ki bakwirinda bakurikije aho uburemere bw'indwara bugeze muri iyo zone twagezemo, tubikije muri ayo matsinda yacu. Ikindi twashima ni ubufatanye dufitanye n'abakorerabushake bariya abajyanama b'ubuzima. Akenshi iyo tugeze mu mudugudu turabifashisha, tumaze gufasha itsinda tubanza tukababwira itsinda nubwo bwose ryafashijwe mu buryo bw'imishinga ibyara inyungu, ariko ikigamije ni ubuzima bwiza. Ubwo umukangurambaga w'ubuzima aradufasha mu buryo bwo gutanga ibiganiro. Akenshi rero ayo matsinda akorana hafi na hafi, yo bateranye bahurira kuri wa mushinga wabo mu bikorwa bisanzwe, biga ku buryo bwo kubyaza ibikorwa byabo, batanga umwanya ku buryo umukangurambaga w'ubuzima aza akabaganirira ku bibazo by'ubuzima rusange, harimo no kuboneza urubyaro, kurwanya sida no kurwanya igituntu na malaria, byose bikaba ari hamwe. Ni ukuvuga ngo abo baturage badufashije kugira ngo na wa murimo w'umujyanama wumvikane kandi serivisi ze zikoreshwe n'abaturage, anababwire cyane cyane ko muri buri mudugudu haba hari ushinzwe kurwanya malaria, umujyanama w'ubuzima ushinzwe indwara ya malaria. Abo rero bagiye babona umwanya wo kuganiriza abaturage babicishije muri ya matsinda. Icya mbere ni uko ikigaragara bo barashima ko iyo mishinga hari naho yabakuye, hari naho bagejeje. Ikindi bashima ni inyigisho bagiye bahabwa. Ikindi bashima ni imikoranire n'ubuyobozi bw'ibanze, kandi binyuze muri iyo mishinga. Ni ukuvuga ngo abari mu bworozi baba bafite veterineri uri hafi, kandi nawe mu nshingano ze aba agomba kumenya amatungo yaje mu murenge no kuyakurikirana, bigatuma bagirana ya mikoranire. Ari n'ibyo natangiye mvuga ko abayobozi bashima izo gahunda. Ikindi bashima ni uko bahereye kuri iyo mishinga, dufatiye nk'urugero, hari itsinda riri Gasabo Rusororo kuri Victory Association, bo bakoze umushinga w'ubworozi bw'inkoko. Hari abashyitsi babasuye mu rwego rwo gusura umuryango wabo no gusura abagenerwabikorwa, bamaze kubamurikira aho bashoboye gushyira izo nkoko. Abo bashyitsi barishimye cyane ku buryo bashamikiye kuri icyo gikorwa, baravuga ati natwe tubahaye inka. Bivuga ngo iyo mishinga iyo uyirebye ukanayisura ufite uburyo, nawe wumva hari igikorwa ugomba gukorera abo baturage bashoboye kwishyira hamwe kandi bari gukora bashyizemo imbaraga. Dufite n'izindi ngero aho abantu babonye inka barazorozanya, noneho nyuma zabyara nk'ikimasa agashobora kukigurisha agatangira ubundi bworozi, ku buryo bamwe batangiye korora n'inkoko n'urukwavu, ugasanga noneho
cya gikorwa cya mbere cyatangiye kubyara n'ibindi bikorwa. Hari n'abashoboye guhera ku buhinzi bagura n'amatungo. Bivuga ngo cya gikorwa cya mbere cyari cy'ingenzi gihuza abantu kandi kibaha imbaraga kugira ngo bashobore gukora. Baratinyutse barahura, bahura bafite icyo bagamije, bwa bushobozi buke twabahaye kandi natwe twabonaga ari buke ariko bwabaye imbarutso kugira ngo uyu munsi abenshi bafite n'imirima bashoboye no kuyigura, kandi icyo gihe twarakodeshaga umurima kugira ngo bakore ubuhinzi bw'ibirayi. Dufashe nk'urugero abadamu ba Ndabaga bari muri Burera babanje barakodesha umurima ariko ubu bashoboye kuwigurira umurima. Bivuga ngo igikorwa gitangira ubona kidafite imbaraga, ariko iyo abantu bishyize hamwe n'ibitekerezo biraza. Nicyo twashoboye gusanga ari imbaraga zavutsemo, twe tukavuga tuti kuri izo mbaraga hari byinshi umuntu yakubakiraho. Ikindi bashoboye no kwitabira gahunda z'igihugu zo gukora nk'itsinda, kandi noneho benshi batangiye kubona n'ibyemezo bya koperative. Bivuga ntabwo bakiri ya matsinda adafite ibyangombwa bishobora kugana amabanki, ariko noneho bari kugenda bakomera ku buryo mu minsi iri imbere bazatinyuka n'inguzanyo za banki, bakore neza, baminuze aho bari. Nibyo twashimye hose aho twasuye dusanze bahagaze neza, kandi n'imikoranire n'ubuyobozi nabyo iradushimisha, cyane cyane ko abayobozi bari no kubafasha kugira ngo barebe kure, batagarukira kuri ako gashinga gatoya. Ikindi nashima ni uko hari amatsinda yatubwiye ko ubuntu twabagiriye tubazanira ubwo buryo, nabo bagiye gufata icyemezo ko nyuma y'iminsi y'uko umwaka nabo yandi twashoboye kubashyikiriza bareba nk'irindi tsinda bavutsa. Muri ubwo buryo urumva niba itsinda rishoboye gukora ubworozi rikashobora koroza buri wese, noneho bakumva ko bashobora gufata itungo bakavutsa irindi tsinda, twe tumvaga ari ibintu bikomeye kandi babivuga bona babihagazeho, ari bo batanze n'icyo gitekerezo. Tumva ari ibintu byiza, ariko bitabujije ko no mu minsi iri imbere tugomba kureba, urebye abo twashoboye kugeraho naho ibyifuzo biri ari byinshi, imishinga twakiriyeyo ni na myinshi pe, ariko ubushobozi bwari butoya ku buryo nko ku mishinga 20-40 twashoboye kwakira, n'ubu ari nka 20 twashoboye guha ubwo bufasha twashoboye kubona. Bivuga ngo abakeneye ubufasha ni benshi, ariko turizera ko kuri bwa bufatanye nababwira hagati ya Global Fund CSF Malaria na RBC ishami rishinzwe kurwanya malaria, tuzakomeza dukora ubuvugizi ku buryo n'abandi uyu munsi bataragerwaho, tugaragaza umusaruro wavuye mu bayahawe, ushobora ko nabo tugira icyo tubagenera. Ubuvugizi bwo burakomeza, ni n'inshingano z'impuzamiryango Profam, twese hamwe ni n'inshingano z'umushinga. Icya mbere bazirikanye ko uwo mushinga nubwo ari umushinga wo kurwanya ubukene, ariko ushamikiye ku buzima. Iyo umuntu adafite ubuzima bwiza nta n'icyo yakora. Icyo rero cy'isuku risukura no kurwanya indwara zose zishoboka barakizirikanye. Ayo matsinda yose uyu munsi twavuga ko ari abavugizi bacu kuri gahunda zo kurwanya indwara z'ibyorezo, harimo by'umwihariko malaria. Twagaruka noneho ku byifuzo bafite, bivuga ngo mbere babaga mu bwigunge, ntabwo bumvaga bashobora gutera imbere, ariko ubu noneho bafite indoto nziza, kandi bamwe batangiye gutinyuka amabanki. Bivuga ngo niba bashaka kubona ibyangombwa bya koperative, bafite intumbero zo gukomera. Nibamara kuba koperative, ari byo tunabashishikariza, turi no kubibafashamo. Hari amatsinda yamaze kuba amakoperative, ibyangombwa byarabonetse, tukavuga tuti duhereye kuri kubafasha kugira ngo babe koperative zikora neza, mu minsi iri imbere bashobora no gucuka bonyine bakagana amabanki bagakora. Icyo turakibifuriza. Benshi batangiye gufata umurongo, cyane cyane ko yo iri koperative hari amabwiriza ubusabwa, kandi noneho
n'inguzanyo ushobora kuzibona gukora neza. Icyo dushishikariza bose ni uko batangira porosesisi yo kubona ibyangombwa bya koperative. Abenshi bakoraga nyine muri ubwo buryo bw'itsinda bakabona bya byemezo byo gukorera mu midugudu n'imirenge, ariko bose n'izo nshingano dufite natwe turanabibashishikariza, ariko tukanabibafashamo ko bazaba koperative. Bivuga ngo mu minsi iri imbere ntabwo uzahora uteza amaboko umuterankunga, ugomba kugeraho nawe wumva ko ushobora, kubera umaze gukora hari umusaruro wakuyemo n'ukuntu uzaba uhagaze, ushobora kugana banki ugakora. Ibyo ni byo tubifuriza kandi tuzabibafashamo. Ikindi twabasabye ko ubushobozi nubwo ari buke bwashoboye kugera kuri bamwe, abo bwagezeho batekereze ko hari n'abandi banyarwanda batashoboye kubona ubwo bushobozi, uyu munsi nabo bashobora kugenda bakavutsa irindi tsinda barifashije mu buryo bw'ubuhinzi cyangwa ubworozi, barebeye kuri aho bakoreye, kubera buri ntara yarebaga ibikorwa bishoboka, hari abarebaga ubuhinzi abandi bakareba ubworozi, ariko noneho tukababwira ati mugende muremere n'abandi igikorwa mwagizeho, hagire n'irindi tsinda rizajya rivuga ati dutangije na bagenzi bacu. Ibyo rero ni uburyo bw'imikoranire n'urukundo tugomba gushyira mu banyarwanda. Uyu munsi dufite abaterankunga, ariko mu minsi iri imbere bashobora kuba badahari, kandi tugomba kubaka u Rwanda rwacu nk'abanyarwanda. Ibyo rero hari aho byatangiye, aribyo tuvuga ko no mu nshingano zacu nka Profam tuzakomeza kubafasha kugira ngo bakomeze, buri tsinda ryumve ko rifite inshingano zo kuzavutsa irindi tsinda mu buryo bwo gutangiza imishinga iciriritse, noneho bakanabagira inama y'aho bavuye naho bazaba, ariko byose bizashoboka babanje nabo gukora bahagaze neza. Tumva ibyo tuzakomeza tubikoreho ubuvugizi n'ubushakashatsi kugira ngo turusheho kunoza imikorere n'imikoranire. N'abayobozi b'ibanze baratwemereye ko bashobora kudufasha kugira ngo ayo matsinda uyu munsi ahagaze neza, atazagira ikibazo cyo kugira ngo basubire inyuma, ahubwo bakomeze. Icyo nashima abayobozi b'ibanze twagiye dukorana nabo, imikoranire batugaragarije n'ubushake bagaragaje bwo gufasha abaturage. Ikindi nashima ni gahunda y'igihugu yo kurwanya malariya, ikomeza kutuba hafi iduha umurongo mu buryo bw'imfashanyigisho n'ubukangurambaga kugira ngo turusheho kubunoza. Ikindi nashima ni abaterankunga bacu baguma bazirikanye ibikorwa biteza imbere abanyarwanda, nubwo ari ubuzima, bakavuga ati iyo umuntu adashobora ikindi nashima ni abaterankunga bacu aribo Global Fund SSF Malaria, ku buryo bakomeza bakatuzirikana badufasha kugira ngo intego Profam yihaye y'ubukangurambaga mu bijyanye n'ubuzima ikomeze kugerwaho binyujije muri ayo mu miryango yayo n'abagenerwabikorwa bayo. Ubundi butumwa navuga ni ukomeza gukorana nk'uko twakoranye n'ayo matsinda yose navuze,